Nyagasani Yesu na bane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, nimukeke ko naje kuvanaho amategeko cyangwa abahanuzi. Sinaje gukuraho, ahubwo naje kunonosora. Koko rero ndababwira ukuri, kugera igihe isi n'ijuru bizashirira, nta kanyuguti nta n'akadomo kazava ku mategeko ibyo byose bitarangiye. Nuko rero uzarenga kuri rimwe muri ayo mategeko yoroheje kandi akigisha n'abandi kugenza batyo, azitwa igiseswa mu ngoma y'ijuru. Naho uzajya yakurikiza akayatoza abandi, azitwa umuntu ukomeye mu ngoma y'ijuru. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, amasomo matagatifu ya none, yaba isomo rya mbere ryagarukaga ku mategeko Isiraheli yakurikije mu gitabo cy'ivuguramategeko, ndetse na Zaburi yikirizaga iryo somo rya mbere, yaba n'ivanjiri ya none, byatuma twibaza ikibazo kitureba twese muri iki gihe, ariko cyane cyane ikibazo gikomanga ku mutima wa buri wese. Ese aho isi ntiyabibayeho macuri? Macuri nk'aho ibintu byose ibyagombaga kuba bibazwa umuntu runaka ubona bibazwa undi, cyangwa se ibyo umuntu yagombaga gukora agakora ibitandukanye nabyo kandi byari binamufitiye akamaro. Ese aho isi ntiyabibayeho macuri? Aho nitwa tubayeho macuri. Kubona Yesu asa n'uwisobanura imbere yacu, umuremyi wacu akatwisobanuraho kandi agatanga ibisobanuro ngo kuko yakijije umuntu, yatanze ubuzima ahari ngo kuri sabato, akisobanura kubera ko ngo yasangiye n'abanyabyaha, akisobanura kubera ko yanze gutandukana hagati y'umugabo n'umugore, yanze ko umuntu agirira nabi mugenzi we, akarwanya kwica, akarwanya kuvuga nabi. Akisobanura imbere yacu ari umuremyi wacu, kandi nibyo tubwira ari twebwe bifitiye akamaro. Ubwabyo twanabyibaza impamvu, bitwereka ko isi yacu ishobora kubibayeho macuri, bitwereka ko dushobora kuba tubayeho macuri. Yesu ati, sinazanywe no gukuraho ayo mategeko, ahubwo naje kuyuzuza. Ayo mategeko yahawe umuryango wa Isiraheli, ayo mategeko yahawe umuryango w'Imana kugira ngo ayigirire akamaro, ayifashe, awufashe kubaho mu buzima bwa hano ku isi irangamiye icyo yaremewe, cyangwa se icyo iyo mbaga y'Imana ibereyeho. Igihe Yesu Kristo yisobanuraga, hari icyo yadusabye. Yadusabye gukunda nkawe, adusaba kwirinda hipokrizi, cyangwa se n'ukwishushanya by'abafarizayi bakurikiza amategeko ariko umutima wabo uri kure, kure y'Imana. Ngo amategeko tukayagendana ku gahanga, amategeko tukayavuga tukanayigisha, ariko umutima wacu uri kure y'Imana, uri kure yo kuyakurikiza mu by'ukuri. Ibyo Yesu Kristo yatangaje ntabwo ari amagambo y'icyuka, ahubwo yujuje ayo mategeko, yujuje iyo tegeko ryo gukunda,
kumusaraba. Tukabizirikana cyane mu gihe cya Pasika, igihe cy'igisibo kikaduha kwitegura guhimbaza uwo munsi mukuru utwereka ko Imana yujuje itegeko ryayo. Kandi ntibivuge ntaba amagambo y'icyuka, ahubwo ikabishyira mu bikorwa. Ndetse muri kwa gucurika, amadini asa naho afata ibintu umuntu yagakwiye gukora cyangwa se yagakwiye kumva, nayo akabicurika mu myigishirize, maze ugasanga ni nkaho bavuga bati umuntu niyishakemo imbaraga zo kuyoboka Imana, nashakashaka iby'ijuru. Nyamara ubukristo ubwo bucurukura iyo myumvire, maze bukatubwira ko Imana ari idushakashaka, ko Imana ari iza gushakashaka muntu mbere na mbere. Iryo banga iyo tutamaze tutararyumva, bituma natwe ducurika ibintu. Koko ntabwo tuvuga iby'Imana nako ibyo dukomba gukorera Imana nk'uko nyine amadini amwe namwe yabivuga, ahubwo tuvuga iby'Imana yadukoreye. Ibyo bigatuma tuyiboka neza, bigatuma tunakunda mugenzi wacu uko bikwiye. Icyo Imana yadukoreye, Imana iturokora, Imana ishaka kutwegera kandi yanaratwegereye, Imana ishaka kutuganiriza nk'uko iri kutuganiriza ubu binyuze mu ijambo ryayo, Imana ishaka no kutwiyereka nk'uko igiye kutwiyereka mu Ukarisitiya ntagatifu. Kristo yabyujuje aza kudahindura amategeko, ahubwo akayasubiza icyanga, icyanga twagiye tuyambura. Namwe muri kwa gucurika, kwa kubaho macuri, murebe umuntu urugero wenda rumwe. Urwanya guhotora umuziranenge ukiri mu nda, kuvanamo inda, mujye mureba cyangwa se mwumva uko agirirwa kandi ari ukwica. Ubikora kandi umurwanya, tugasanga ari ubundi wagakwiye kuba ari kubazwa, nyamara bikarangira ugiye kwisobanura kuko Nyagasani Yezu Kristu bimugendekera ari wa wundi. Icyakora Yezu Kristu ntabwo yigeze areka kurushaho kudusobanurira, arongera akatwigisha. Muri Ukarisitiya ntagatifu twamubwira tuti Nyagasani ni wowe umurika mu mwijima udusangamo kuko uzi udusanga, duhe kubahiriza amategeko yawe, maze ya yandi icumi dukunda kuzirikana adufashe muri iki gihe cy'igisibo, ngo uyu mwanya mwiza w'igisibo cy'uyu mwaka udufashe gucurukura ibyo twacuritse. Koko Yezu Kristu yubahirije amategeko, Yezu Kristu yagiye mu ngoro, Yezu Kristu yagiye muri sinagoge, Yezu Kristu yakoze urugendo nyobokamana i Yerusalemu, Yezu Kristu yubahirije ingoro. None twebwe ngo nuko icyorezo cya Covid cyatumye tubimenyera, ngo umuntu yanakurikira misa cyangwa se isengesho kuri televiziyo cyangwa kuri radio ngo bikaba bimuhagije, ngo misa nagiye nyumva muri ndi mu modoka njya ku kazi birampagije. Yezu Kristu yubahirije amategeko yose, Yezu Kristu yubahirije ingoro kandi aranahasengera, Yezu Kristu yubahirije Pasika. Ariko Pasika ikomeye nuko we ubwe yatwitangiye, ndetse turabizirikana muri gitambo cy'Ukarisitiya, turabizirikana buri gihe, cyane cyane turi kwitegura kubizirikana muri iriya minsi mikuru y'ibirori bya Pasika. Mucyo twibuke ko Kiliziya umubyeyi wacu idufasha gucurukura ibyacuramye, maze aya mategeko y'Imana, aya mategeko umukristo asabwa kuzirikana mu masengesho ya buri gihe, koko adufashe kubaho neza muri iki gisibo. Icyo gihe ubanza tuzacurukura ibyo twacuritse, ndetse tukamera nka bariya Abisiraheli, tukibuka ko ayo mategeko y'Imana dukwiye kuyatoza abana bacu, abuzukuru bacu, ntazigere atuva ku mutima,
ntazigere ava mu rugo rwacu, ntazigere ava muri kiliziya yacu, ngo dutangire kohoka kuri yasi ibayeho macuri, cyangwa se natwe ubwacu tugire uruhare mu kuyicurika. Nyagasani Yesu nabane namwe.